Amwe mu makuru rero yakomeje kugenda agarukwaho na benshi ku mbuga nkoranyambaga ku munsi w'ejo hari kuwa cyenda Gicurasi uyu mwaka turimo 2022 yari amakuru yitabwa muri yombi rya Misira dukunda Elsa uyu ni nyampinga w'igihugu cy'u Rwanda w'umwaka 2017 ndetse ni hagarikwa ry'irushanwa rya Misi Rwanda ngo ku munsi w'ejo Minisiteri ibishinzwe yasohoye itangazo rivuga ko iri rushanwa ribaye rihagaritswe kubera ko abariteguraga kuri ubu bamaze gutabwa muri yombi aho bakurikiranyweho ibyaha bya ruswa ishingiye ku gitsina. Inyuma y'ayo makuru nibwo n'ubundi ku mbuga nkoranyambaga hahise hakwirakwira andi makuru avuga ko Miss Iradukunda Elsa yatawe muri yombi azira gukoresha inyandiko mpimbano ndetse no kwica cyangwa se kubangamira iperereza ariko nanone bifitanye isano n'itabwa muri yombi by'uwitwa Ishimwe Diodoni Ariasi Prince Kidi uyu ngo byanavugwaga ko bari basanzwe bari mu rukundo ariko nanone hakaba hari n'andi makuru yavuzwe cyane ku mbuga nkoranyambaga kananyumuzwa na nyina wa Miss Elsa yavugaga ko uyu mukobwa atwite inda ya Prince Kid. Aya makuru n'ubundi yaje akurikirwa n'andi n'ubundi avuga ko uyu mukobwa yafatanyije n'undi mugore wari noteri no kuvuga ko yigiraga noteri kuko n'ubundi uyu mugore yatawe muri yombi azira kwitirira umwuga utaruwe ndetse aya makuru anakurikirwa n'izo mapuro mpimbano byavugaga ko Miss Elsa yagiye asinyisha abakobwa ni muri izo mapuro ku munsi w'ejo ku ikubitiro hasohotse cyangwa se hagiye hanze urupapuro rwa Miss Iradukunda Elsa niwe wihereyeho birumvikana we rero akaba yarahakanaga ko atigeze yakwa ruswa yariyo yose yabishingiye ku gitsina cyangwa se indimo kugira ngo yegukane iri rushanwa ndetse yari inyandiko isozwa harimo ko ibyo yasezeranyijwe byose ko yabyakiriye nta mbogamizi zibayeho ikije rero gutungura benshi n'ubundi ku mbuga nkoranyambaga nuko hasohotse urundi rupapuro noneho rwancuti Muheto Divine uyu ni Miss Rwanda uyu mwaka turimo 2022 n'urwandiko n'ubundi rugira ruti gutanga makuru ngewe ncuti Muheto Divine Miss Rwanda 2022 ufite irangamuntu nimero ayishyiraho nayo nyuma yo kumva amakuru avuga kuri Ishimwe Diodoni alias Prince Kid ukekwaho ibyaha bifitanye isano n'ihohoterwa rishingiye ku gitsina yakoreye abakobwa bitabiriye amarushanwa ya Miss Rwanda mu bihe bitandukanye mbinyujije mu nyandiko mpakanye ko iryo hohoterwa ntaryo nakorewe ari imbere y'amarushanwa mu marushanwa ndetse na nyuma yaho ikindi ibihembo byose nasezeranyijwe ndetse nasezeranyijwe mu marushanwa byose narabihawe nta kiguzi ndetse nta naruswa ntanze cyangwa ngo nsabwe ibi Muheto yabishizeho umukono kwa 28 mata 2022 icyatunguye abantu rero ni ikihe nuko hagiye hanze amajwi arimo uyu Prince Kid asaba ndetse anahatiriza ibyizwe guharasinga umuntu asaba igitsina uyu ncuti Muheto na majwi byumvikana ko uyu Muheto ariwe wayishyiriye hanze dore ko binumvikana ko ariwe wayarecordingaga cyangwa se ariwe wayafashe anayashyira hanze n'andi makuru kandi yagiye hanze avuga ko uyu ncuti Muheto ari umwe n'ubundi mubagiye batanga amakuru ndetse ni nawe washyize hanze uyu mugabo Prince Kid. Aya makuru kandi aje n'ubundi mu gihe bizwi neza ko uyu mukobwa ibihembo yasezeranijwe atigeze abihabwa birimo rero nk'imodoka yagombaga guhabwa nk'uwegukanye iri rushanwa iyi modoka ntayo yigeze abona arangije rero asinya nawe iyi nyandiko ibyatumye rero benshi ku mbuga nkoranyambaga nabo bavuga ko atari umunyakuri ndetse banamusabira gufungwa ibi rero bikomeje n'ubundi kugenda bigarukwaho na benshi bavuga ko uyu mukobwa ngo ni inshuti Muheto nawe atwiye gutabwa muri yombi kuko nawe ari umwe mu bari kwica iperereza akanakoresha inyandiko mpimbano n'amakuru n'ubundi
akomeje kugenda yisukiranya mu bitangaza makuru, ariko ahanini icyaciye igikuba mu Banyarwanda ni inyandiko Nshuti Muheto yatinyutse gusinya, nyamara ari umwe mu batanze amakuru ndetse bakanayashyira hanze agaragaza ibyaha uyu mugabo aregwa. Hanyuma dore ko n'itariki bigaragaza kwa 28 mata akongera gusinya iyi nyandiko ihakana ibyo yari yavuze byose, nyamara iperereza ryari rigikomeje. Kayo nguko rero ngibyo ibikomeje kuvugirwa muri irushanwa rya Nyampinga w'igihugu cy'u Rwanda, byo bikomeje kugenda bizara amaseri. Natwe turaza n'undi gukomeza kugenda tubibagezeho nk'ibisanzwe gatanu kuri gatanu. Rebo hasi handitse subscribe, ubundi reka none dukomereze kumarira n'amaganya y'umubyeyi wa Miss Elisa kuri ubu ngubu ufite ikibazo cy'uko umwana we afunzwe akanatakambira abarimo umuryango wa nyakubahwa Perezida Paul Kagame. Baragenda baza kugaruka barampamagara barambwira ngo Elsa ngo turamugumanye. Birancanga sinamenye ibyo ari byo. Iyo ribu ni kuri station ya ribu Kimihurura. Bakubwiye ko musigarana iki? Bamubazaga bakubwiye ko ahari kubera iki? Ntabwo basubije icyo baba ntacyo bambwiye. Ntibakubwiye icyo bamuhamagarira? Ariko se hari icyo warusanzwe uzi wenda kwikiranyweho wenda mbere y'icyo gihe, mbere y'uko bamuhamagara? Mbere y'uko bamuhamagara ntacyo nzi. Ntacyo nzi cyaba cyatuma bamuhamagara. Bari basanzwe bamuhamagara? Yego. Hari ikindi gihe ribu yamuhamagaye? Yego. Bamubazaga iki icyo gihe? Ntabwo mbizi. Yarazaga ntakubwira se ati bakubazaga iki n'iki? Ntabwo yambwiye. Hari ibintu hano hanze biri kuvugwa, ntabwo nagabo utabizi unafite umukobwa wabaye Miss Rwanda, byabereye muri Miss Rwanda ndetse uwayateguraga amarushanwa arafunze. Ukeka ko ari aho byaba bihuriye? Bishobora birahahuriye kuko hari inyandiko banditse ariyo yiyi iyi ngiyi. Watubwira muri make ikubiyemo iki, yanditsemo iki iyo nyandiko? Mwasoma iyo nyandiko ngo barayanditse bimeze bite? Iyi baranditse inyandiko nk'abamisi batanga ubuhamya bw'ibyo bakorewe cyangwa se uko byagenze, ibyo bakorewe cyangwa batabikorewe. We yavuze ko yabikorewe? Oya. Nicyo gituma banditse iyi letre kugira ngo banze kubivuga mu itangazamakuru, bakoresha leta ibarurwa kugira ngo abe ari ryo ribisobanura neza. Muri make kubwira dukunda Elisa yavuze ko we ntacyo yigeze akorerwa na Ishimwe Dieudonne uzwi nka Prince Kid. Yego. Ni ukuvuga ngo iyi baruwa ye yayanditse agira ngo agaragaze ko nta kibazo na kimwe afitanye na Ishimwe Dieudonne. Yego, biranditse hano. Wenda kugira ngo n'abadukurikiye babyumve, iyi baruwa bavuga ko ngewe dukunda Elisa Miss Rwanda 2017 ufite indangamuntu iriya, nyuma yo kumva amakuru avugwa kuri Ishimwe Dieudonne uzwi nka Prince Kid ukekwaho ibyaha bifitanye isano n'ihohoterwa rishingiye ku gitsina yakoreye abakobwa bitabiriye amarushanwa ya Miss Rwanda. Binyujije mu nyandiko mpakanya ko iryo hohoterwa ntaryo nakorewe ari imbere y'amarushanwa ndetse no mu marushanwa. Ibihembo byose nasezeranyijwe ndetse n'umushahara byose nabihawe, nta kiguzi na ruswa ntanze cyangwa nsabwe. Hanyuma arabisinyira. Iyi nyandiko ribu yari yayibasabye cyangwa bo wenda harabishyize hamwe barayikora? Bishyize hamwe barabikora. Abo bandi bishyize hamwe nabo barafunze? Hari amakuru bifiteho? Oya, bo ntibafunzwe. Niyo mpamvu bo barekuwe wasigaramo. Mutekereza kuki bamusizemo se kandi ubona anandika ko nta kibazo yari afitanye n'uwo muntu? Nicyo tutazi. Hari amakuru ngira ngo wenda nibiva kubera ko byakemezwa na ba nyir'ubwite ku mbuga nkoranyambaga bavuga bati Iradukunda Elisa aratwite, atwite inda Prince Kid, ngira ngo nawe mwarabyumvise. Hari aho bihuriye n'ibyo ngibyo cyangwa hari icyo ayo makuru muyaziho yagiye avugwa hirya no hino? Natwe twayumvishije nk'uko mwayumvishije. Ariko nk'umubyeyi wenda ufite uko waganirije umwana ukamubaza se amakuru wenda hari icyo yaziho, hari ukuri kwayo? Oya, nk'umwana wanjye ibyo ngibyo rwose ntabwo
biriho cyo ntabwo biriho bivuze ko adatwite ntabwo atwite amurake yafunze kwiriki n'umubyeyi ukurikije uko wagiye kureba ibyo batanga no kumva ko bagenzi be barekuwe muratekereza kugira gahinze bitu kugira amashuri icyo nicyo ntazi ntacyo natangaza kandi ntakizi nanjye nkeneye kukimenya ukeneye kumenya iki icyo ukeneye wenda icyo wasaba inzego z'ubugenzacyaha cyangwa se zimufite icyo wifuza ni iki icyo nifuza nifuza ko mbibwiye ababyeyi bose baza akababaro k'umubyeyi k'umwana we ufunzwe atazi n'icyo umuntu atabizi ababyeyi bose babyumve bansabire na nyakubahwa Jeannette Kagame amfashe andebera umwana pe kuko birababaje cyane umwana kubesherwa ngo aratwite mu itangazamakuru bikavugwa hose bakabyararaza rwose amfashe arebe ukuntu arengera uriya mukobwa akamubohora umukobwa wanjye ni umwana w'umunyarwandakazi ni umwana ukora ibikorwa byo guteza imbere abanyarwanda umwana yitangira igihugu ni ukuri bafashe n'imana ibafashe rwose bambohorera umwana kuko birababaje cyane umwana kurara ku isima mukomeze mwihanga umwana gufungwa umwana akarara ku isima ziri ubusa mukomeze mwihanga ejo yaraye nta kenda afite uko yavuye gusenga yambaye amakanzu nitwamenye uko yamenye ntituzi ukuntu afunzwe nta kintu tuzi wenga umubyeyi bivugwa ku ihohoterwa rikorerwa abana cyangwa se kuvuga ngo babahindure ubuhe